Ibiryo bya mwarimu twese dutuje byibwe nde? Ndashaka kumenya ninde wagiye muri douche arayirya, aranayoza, niba atanayikoma. Iiii, we ayi i mama we, ka kajwi Beyonce. Karame. Kara waba uraye? Oya. Umutesi Deresi ya Mitsutsu. Karame. Waba uraye? Oya. Papa Sava Ines. Karame. Waba uraye? Oya. Mama we, Isimbi Yago. Karame. Waba uraye? Oya. Kiramani Keri Alice. Karame. Waba uraye? Oya. Nyakso Aniye Duse, waba uraye? Oya, sinabura. Gatoto Aisha. Karame mwari. Waba uraye? Na. Ceceka aho ngaho. Nako rero ibintu ni akumiro. None se ko mutaburaye, ingeso yo kwiba ibiryo bya mwarimu n'abanyeshuri ije gute? Iwanyu babima ibyo kurya? Ibiryo bya mwarimu twese dutuje byibwe nde? Ndashaka kumenya ninde wagiye muri douche arayirya, aranayoza, niba atanayikombye, kugeza ubwo isigara imeze gutya. Iri shuri wagira ngo risigaye ririmo umuzimu, abana sinzi uko mumeze. Gatoto Aisha, ihute hano. Kandi namwe mwese ndabacaginga, maze nkinge neza mbe ku buryo mbagira. Ndabacaginga, mbacaginge, nongere mbacaginge, ndanabacumbe. Ntabwo nakirwa inzara, baso bari kubakorera, murashyika mu rugo mukarya, kandi njye mbiteze ku ishuri. Hanyuma iriya sandwich ko nari nayihishe mu kabati, Gatoto Aisha, ninde wayiriye? Nayibonye nk'inyenyeri yaka mu isafuriya. Sinayifashe, ahubwo njye nayihumetse, nuko umutima wanjye uyigwaho pe. Nuko byagenze. Si ibyisobanuro gusa. None se niba atari weho wayifashe, ninde wibye? Kare we ukisobanura nkaho uri indyarya. Ndakubaza Aisha, ndakubaza. Urarize, urarize. Ikigaragaza ubusambo ni ukwirizariza. Umva, ngiye kubara 1, 2, 3. Ndakubaza, subiza, niba atari weho ninde?